mbere ye hari abandi mwagiye muhura bakabyanga. Turagira ngo dushushanyirize ukuntu byabaga bimwe. Barabyanga mbese banyuno bageze nko muri nka batandatu. Uyu ngwe nka barindwi nk'uyu wa munane abo baremeye. Eh wari ati ntari wowe wireme. Iyo byangaga rimwe nafata gundi. Kabiri gatatu nabona naranze ntingana n'amafaranga ndareba umuntu nguzo udufaranga we amfashe nguhe bo bekanga bakanga washiragamo n'amafaranga bekanga nkareba bati nk'umu muryango ati ngatugutwerere duhe imfashanyo we kubaho wenyine n'umukecuru n'umusaza bari barashaje ndi mfubye yego none ntiwashobora kuba wenyine bafasha gutyo nk'abo bose barindwi uyu wa munani abari bunyemerera abandi barindwi bose bariyangiye ariko ndagira ngo utushushanyirize wakoresheje urumva wari wagerageje inshuro zirindwi zose zanga uyu wa munani nirihe banga wakoresheje ku buryo yarazaga abaturanyi bagaseka akababwira ariko kwarikira amaco y'Imana nawe ukabonamo umukaba muri biremwa by'Imana mu ruguseka iki bakambwira bati si none wumva wamusanga kababwira ngo nje Imana ibishaka namusanga sanga aragenda ubwa mbere aragaruka ubwa gatatu arambwira ati nta wundi ndi gushaka ntigena nzagusubiza arongera aragenda aragaruka inshuro ya kane agarutse tubyemeranyaho tumaje kubyemeranyaho ntigenda aravuga ati noneho ndagiye ningaruka sinzagusiga tuzajana kuri isi dutuyeho turi abantu batandukanye turamoko atandukanye turi ndetse no mu bihugu bitandukanye no mu migabane itandukanye gusa tugira ibyo duhuriraho tukagira n'ibyo dutandukaniraho ikintu duhuriraho nuko twese tugira amaraso amwe atukura uzabona afite amaraso adasa gutyo ubona wazaba ari ubundi bwoko bw'ibiremwa kuko kuri isi biharari byinshi hanyuma kandi hakaba ibindi bintu bitatu dutandukaniraho buri wese akagira ibye byihariye icya mbere ni iyimboni icya kabiri ni iki gikumwe icya gatatu ni hano munsi y'ururimi nta muntu ujya uhahuza n'undi ese ibyo wari ubizi ako ni agaseke ndagusuhuje kandi ngushimira wowe ukunda unakurikira Free Max TV nizere ko iwanyu muri amahoro niba bitameze neza ejo bizamera neza ikintu cya mbere ni ubuzima icya kabiri ni abantu naho icya gatatu ni amakuru uyu munsi turi mu karere ka Musanze twaje gusura uyu muryango ni umuryango w'abantu bagufi bafite ubugufi bukabije nk'uko namwe muri kubibona twashatse kubasura kugira ngo tuganire nabo tumenye uko babayeho ndetse namwe mubabone nibinaba ngombwa niba muzabona umwanya muzabasure muganire nabo birashoboka cyane tugiye rero kubaha umwanya uhagije tuganire turebe uburyo babayeho turebe ndetse byinshi bijyanye n'imibereho yabo ndetse n'ubuzima bwabo ahangaha nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa we witwa nde ndagushimiye kandi ngo hayikaze nitwa niyo yitave nande yego tugusanze hano mu rugo hamwe n'uyu muryango n'uyu muryango wanje n'umudamu wanje turagira ngo tujye ku mateka ni igitangaza ni igitangaza kubona ubyara umwana umwe babiri batatu bane bose bakaza bafite ubugufi bukabije wenda turahera kuri wowe ese nawe umwe mu babyeyi bawe cyangwa se basogokuru cyangwa basogokuruza yigeze nawe abaho agira ubumuga ubugufi oya mu muryango kwa papa na mama ni njewe wagize ubugufi kw'ingingo ngufi n'abandi ni barebaranije gusa bavuyemo igihe kiragera ujya kurambagiza ndakurambagiza ndamubwira nti none se ko atarinje wiremye ko ari ndamuhendahenda mufata neza abaremeye yaraza yego ariko uwo wemeye yaraza mbere yaho mbere ye hari abandi mwagiye muhura bakabyanga turagira ngo dushushanyirize ukuntu byabaga bimwe barabyanga mbese banyuno bageze nko muri nka batandatu uyu ngwe nka barindwi nk'uyu wa munani abo baremeye
wari ati ntari wowe wiremye iyo byangaga rimwe nafata gundi kabiri gatatu nabona aranze ngana amafaranga ndareba umuntu nguzo udufaranga we amfashe nguhe bo bekanga bakanga washiragamo namafaranga bekanga nkareba bati nk'umu muryango ati ngatugutwerere tuguhe imfashanyo we kubaho wenyine n'umukecuru n'umusaza bari barashaje ndi mfubye yego none ntiwashobora kuba wenyine bafasha gutyo nk'abo bose barindwi wamunani abari bunyemerera abandi barindwi bose bariyangiye ariwe w'uyu turi kumwe ariwe turi kumwe nawe turaganira mu kanya ariko ndagira ngo utushushanyirize wakoresheje urumva wari wagerageje inshuro zirindwi zose zanga uya munani nirihe banga wakoresheje ku buryo bwose yahise yawe rwose naramuhenze arandeba ati ntawe wiremye aba waremera ntabwo namufashe nta n'uwamumfatiye yaje abishaka abarimana impuza nawe turabana muba mubyaye umwana wa mbere yaje nawe afite ubugufi bukabije ubumwe butamuramumwe utabonetse icyo gihe wabyakiriye ute wabibonye ute aho narebye rero ntubwo bakurikije se ntireka ndebe uzakurikiza nyina muri rusange mwabyaye abana bangahe abana twabyaranye twabyaranye abana umunani hagenda mu umwe ubu hari barindwi muri abo barindwi abafite ubumuga abafite ubugufi bukabije ni bangahe abafite ubumuga bukabije batandatu ni batandatu umwe niwe wabaye muremure ubu se ntimurashyingiza ntabwo murashyingiza oya ubu ntarashaka ubu utabonetse ubona uwa mbere aje ameze gutyo uti wagerageza akareba uwa kabiri hari ubwo nawe aza ameze kwakundi ntabwo wigeze ugira impungenge ubonye ugejeje nko ku wa gatatu ubona nawe ari uko bigenda narazigize azaza wende wakurikiza azava ukundi wakurikiza nyina habonekamo umwe gusa ubu kandi muracyakomeje oya twarahagaze buriya kariya gasore mbonye niko kabucura kandi niko kabucura iyo muri kugenda mugiye nko mu isoko se cyangwa mu bantu badushungera n'abanyeshuri bari ku ishuri bose bagahuka mu ishuri bakadukoraho uruziga abarimu nabo ugasanga bari kubatesha muhave bakadukurikirana cyane nko mu ntambwe nk'ijana bagenda bashaka kubareba kubareba bwo kumana uko dutega baba bavuga gute baseka baseka bavuga bate batumuze mureba bagufi abantu bagufi hano mu rugo rero mubayeho mute urumva hano ho tubayeho n'imirire mibi kuko nta ngufu nyine bashoboye zo gukora nk'uyu nyina niwe ushobora kubona ukunda guhangayika cyane kuko ntuyaca inshuro ibyo bagomba kurarira aba aribo nta ngufu bashoboye zo gukora ndabona ni abasore n'inkumi kuko nta bashoboye ariko kubera ingufu nkeya ariko ndabona bakomeye umuntu yawe ni ukubaha akazi rero aho muremure n'umugufi rero ntibabaha akazi kimwe ariko wenda mu gihe ako kazi batarakabona ko hanze yo mu rugo hano mu rugo ho niyihe mirimo bajya bakora hano mu rugo icyo bakora umuntu yabonye nk'agatoki yagahashe bagateka yabona yahashe nk'akajumba kuba ari ukugahata bagateka cyangwa se nk'ujya gutasha udukwi we natwo bakadukora cyangwa se agafata nk'akajerekani gatoya nk'aka litiro icumi akajya kuvoma ahangaha turababona mu murima mbese nko kubagara byo barabishoboye ariko guhingaho ni ugupfa kugera gusya nta ngufu z'ucane bafite zo guhinga kubagara aho babagara papa mu rugo byinshi niwe biba bireba niwe uba ugomba gukora kugira ngo urugo rubeho ese wowe
mu mbaraga nke wenda ufite cyangwa mu bushobozi ufite no tuwe turimo ubasha gukora ku buryo dufasha urugo nyine kubaho bakabona papa yagiye agatahana utwo tubona nagiye nk'utwo ntahanye mbese nk'ubu nabona nk'akantu nabura nk'udufaranga kagura nk'uturaye utwo dufaranga mu kutubona niyo wowe ushobora kuba ku buryo n'umuntu yakureba akavuga ati uyu mugabo niba ari uko niba yashobora gukora ibyo reka muhamagare rimwehera akazi niyo nka nk'udutunguru twaparo nka n'imboga z'amashu bonono nabona nk'umudamu wawe ufite ingufu zo kuzikora akajyana nko gasantire cyangwa se mu soko n'ubwo kagurisha nk'amashu n'ibitunguru cyangwa nabona nk'utundi dufaranga tuke nkagura akarama ka karoti nk'inazo nyuma y'uko ubanye n'uyu mugore mukabyarana abana bangana gutya mama w'abana ni iki kintu umva yagukoreye utajya wibagirwa cyiza ikintu yankoreye cyiza ujya wumva utazibagirwa niko muri abo barindwi banze wowe wamunani akaza kandi n'ababana nabo akaba mfasha akaba ari ubarera cyane wowe niba ufite ingufu zo kujya kubacira inshuro naho nje ntazo nicyo ngicyo namushimiye ntabantane kandi tubabyaranye ari bo babyaye nicyo cya mbere mushimiye turagushimiye murakoze hanyuma wenda mbere y'uko tureka ugakomeza n'uturimo wari urimo hari benshi bagukurikiye muri aka kanya bafite ubushobozi butandukanye kandi rwose bashobora no kugusura ubaye ufite nk'ibyifuzo bitatu ubagezaho ni ibihe ndagira ngo ubarebe hariya hanyuma ubibabwire muri abo baje kunsura icyifuzo bamfashaho bariya bagukurikiye yabo ikintu bamfashaho ikintu bamfashaho bampa imfashanyo bitatu muri izo mfashanyo wumva ikintu bampa ni ubampa inzu imvura ntinyagire ariko turabona muyifite nuko tureba inzu nta gasima reba dore n'amase dutuye yavanzemo n'amase twahumesheje dore fondasiyo nayo nta ntuza nta gasima karimo nta kikayi nayo ni ntoya ntidukwiye icyo ni icya kabiri ikindi cya kabiri bamfasha yego nibyo icumi cya mbere ni inzu ikintu wampa ama n'intuza nk'akazu nk'ubuga ka butike bakajya bacururizamo nk'ifaranga bakanguriza bakamudufaranga nk'ubuga ka butike bakajya bacururizamo kuko badashoboye gukora imizigo kwikorera imizigo akaba ari wo ucuruzamo ibo bariya abana uriya mukobwa Angelique numvise z'imibare cyane yajya amenya kubagarurira hanyuma icya gatatu ikindi bampa bakanguza nk'udufaranga nkagura nk'agasambu nkajya nkahingamo utunguru na karoti n'intuza nkahinga wenda ubundi cyangwa nabona nk'inyemwe z'ibinyomoro nkateramo nicyo kindi cya gatatu yego hari icyo bitwaye se burya ibyifuzo biba ari byinshi ariko hari ibyihutirwa buri wese yumva nyine yashyira imbere ku ruhande rwawe n'ibyo ngibyo nitwe uwiduhaye atanazi ufite imyaka ingahe atanazi makumyabiri yawe urayifite ni wowe mukuru muri uyu muryango ni wowe mwana mukuru oke atanazi amakuru se yawe wigeze ugera ku ishuri wagarukiye cyangwa ugeze mu kangahe garukiye mu wa gatandatu w'amashuri abanza hepfo uzi ko wari uyajyanye none se warekeyeho kubera iki se wavuye mu ishuri nabonye ntabwo ukunda ihera mba tubwire rero ku ishuri nayahe amasomo wakundaga kinyarwanda na siyanse oke ikinyarwanda mukakiga neza ibihekane mwarabyize ubu igihekane cyose nakubaza wakimenya rahira ariko ntufunge isura cyane ujye unyuzamo tunaseke sibyo rata hari igihekane ngira ngo rero umbwire
igihe kaneshwa kigizwe n'izihe ngombajwi mbere yo kuduha ijambo rimwe kigaragaramo tatu igihe kane shkwa shkwa mhm ingombajwi zingahe eshatu zitubwire sa mhm naha mhm naya mhm iyo nisha twavuze shkwa nina nasa nawa iyo ninskwa turi kugihekane shkwa kigizwe n'izihe ngombajwi reka ngo ukopezeho gato nenye ariko ngaho zitubwire nesta naha naya nawa ntiyumva rero aha tubwire ijambo rimwe kibonekamo shkwa igihe kane shkwa nicyo turiho ishkwa gara aya ni shkwa ntabwo ari shkwa ongera ugerageze igihe kane shkwa ijambo kigaragaramo cyangwa izina kigaragaramo cyangwa interuro kigaragaramo ibuka neza turi ku cyegihekane shkwa ntabwo ari shkwa ni shkwa icya kindi wavuze sana hana ya nawa ishkwami ishkwami oya ahubwo reka nkubwire iryoroshye wahita ukibonamo umwishkwa sibyo ra umwishkwa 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 ni muntu ki ni umwana umwene nyoko yego wa mwene nyoko nkubu nubyara umwana azaba ari umwishkwa uriya musaza wawe sibyo rata aha ku ishuri se wabonaga abanyeshuri bagufata gute bakubona gute barandaye ba mustende cyane nawe ngo kubera nta tutaresha nawe apana bakabyanga ko mwicarana wabifataga gute nababaraga mu mutima ngabihore ariko ntibyakubuzaga gukurikira amasomo neza wowe witwa nde ishimwe angelique ishimwe angelique ufite imyaka ingahe yanje cumi n'ibiri ufite imyaka yawe cumi n'ibiri wiga mu kangahe mu wa gatanu w'amashuri abanza ku myaka yawe cumi n'ibiri ubwo hasigaye imyaka ingahe kugira ngo uzaba ufite imyaka makumyabiri hasigaye imyaka umunani mu ishuri ubanza imibare uyumva cyane urayumva ni irihe somo rindi ukunda mu ishuri icyongereza icyongereza reka twiganirire mu cyongereza ntabimenya neza ntabwo urabimenya neza ariko bizaza good morning Yes, good morning. How are you? Fine, thank you. What is your name? My name is Shimwa Jerich. How old are you? How old are you? Ukatubwira ya myaka ufite mu cyongereza nyine. I am is 12. Yes. Ubwo kayi ukatubwira ngo I am 12. Years old. Ukabura gitsinze. Angeli. Karame nawe nomara kwiga urumva ushaka kuzavamo iki? Muganga. Umuganga? Kubera iki? Kubera ibyo ushaka. Kubera ibyo ushaka. Apu ugashyiraho n'akadomo. Ibyo uvuze bizakugirirweho. Ariko biraharanirwa ubwo bizagusaba kwiga cyane kugira ngo abantu uzabavure nutiga cyane ahubwo uzabatera ibishinge bapfe
utarabyize neza. Angelina, abantu bari kukureba kuri Afrimax TV, ni cyo cyifuzo wumva ufite wababwira? Nuko mfasha. Bakagufasha bate? Nanditse nko ntaje ku ishuri ntariye, bakampa ahantu mpinga. Bakaguha ahantu uhinga? Ubwo se wajya uhinga ukabona no kujya ku ishuri? Ababyeyi babimfashamo. Kubera ko ababyeyi bahari, bagasigara bari gukora utwo turimo, nawe ukajya ku ishuri. Bakakurihira amashuri, bakaguha n'uwo murima, hari hasigaye ikindi kimwe? Ikindi cyifuzo kimwe? N'utwambaro twose. N'imyambaro. Nk'umukobwa wiga mu wa gatanu, uzakora ikizamini cya leta ejo bundi, ugiye kunsubiriramo kano gaterura wihuta. Inshyushyu, ishyushye, ishyushya mu nda. Ubu ukabisubiramo kabiri wihuta ngo inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda, inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda. Inshyushyu, ishyushya, ishyushya, ishyushya mu nda, inshyushyu, ishyushya, ishyushya, ishyushya mu nda. Ongera ugerageze, wari ugiye nyamara kubikora. Inshyushyu, ishyushya, ishyushya, ishyushya mu nda, inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda. Nakutagize. Inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda. Inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda, inshyushyu, ishyushya, ishyushya mu nda. Urakoze cyane. Uyu mubyeyi tugiye kuganira ni mama w'aba bana, ni we mama muri uyu muryango. Turagira ngo nawe utangire wivuga amazina. Nitwa Nyirambonagaza Elizabeth. Inde? Nyirambonagaza Elizabeth. Turagira ngo dusubire mu bukumi bwawe, wibuke, wongere wibuke. Ujya kubona, ubona uyu mutware wawe araje. Yaje ate, akubwira ate, ubitekereza ute, nyumuza gufata icyemezo ute, ukavuga uti rwose uyu niwe tugiye kubana? Turagira ngo ubirambureho gatoya. Yarazaga abaturanyi bagaseka, akababwira ntariko kwari ikirema cy'Imana, nawe ukabonamwe mukaba muri biremwa by'Imana, muri guseka iki? Bakambwira bati si none wumva wamusanga? Akababwira ngo njye Imana ibishaka namusanga. Sanga aragenda ubwa mbere, aragaruka ubwa gatatu, arambwira ati ntawe n'irindi gushaka, ntigena nzagusubiza. Arongera aragenda, aragaruka inshuro ya kane agarutse, tubyemeranyaho. Tumaje kubyemeranyaho, ntigenda aravuga ati noneho ndagiye, ningaruka sinzagusiga, tuzajana. Ahantu ariko byabanje gufata intera ndende, kubera ko natambukaga bagaseka ngo ubwo si koko ngo mwajana. Jana ni ku mbaraga z'Uwiteka twajana. Jana Imana rero ibikoze biremera, turabana na n'uyu munsi tukiri kumwe. Hari abasore benshi bazaga muri icyo gihe kukurambagiza, ni iki wagendeyeho wumva wabonye rwose abarushije, ukavuga uti ndagiye tubane? Ntacyo yari abarusha, ariko iyo umuntu agusabye urukundo Imana ibirimo biremera. Kandi ureba ku buranga bw'umuntu, urebye ku buranga ntiwabana n'abandi, kuko nawe n'Imana yari yaramuremye. Nuko hanyuma rero igihe kiragera murabyara umwana wa mbere. Turagira ngo dushushanyirize, ukimara kumubyara umubona, ukabona umwana ubaye imfura yawe, uko yari ameze? Umwabyariye kwa muganga? Wamubonye ute? Wabyakiriye ute? Nabyakiriye nk'uko mbonaga abandi bakira babo. None nari ndamuhande ko umwana yari uwanje. Yari agaragara ate muri icyo gihe? Yari agaragara ko ari umwana nk'abandi, kubera ko yari afite imico yari atagaragaza, ni uburebure, ariko ibindi byose narabibonaga, kabona n'umwana nk'abandi. Yego. Aho atangiye kugaragariza ibimenyetso by'uko azagira ubugufi bukabije, wabibonye? Wabyakiriye ute? Nabyakiriye nk'uko nakiriye, ndi gusanga se ndavuga ngo none ko se namusanze, umwana akavutse ameze nka se, nta kintu nagombaga guhinduraho, ndabyakira kandi biranyura. N'uwa kabiri, n'uwa gatatu, kugera kuri babandi bose yaranyuze.
nukuri ntabwo wigeze wumva uri kwicuza uti rwose kubera iki nabyemeye none dore ko ntangiye kubyara abana wenda bameze gutya ubona batandukanye n'abandi bana ntabwo nagombaga kwicuza kandi kubona umubyeyi waba ari kwameze rwose ariko ngo hari umwe mwabyaye utaragize ubugufi bukabije arahari yeah. Uyu we yanamubonye okay ubwo ntibahise bavuga bati buriya ntabwo wasanga atari uriya mugabo we kuko tumenyereye ko byara abana bagufi cyane ntabwo amagambo nk'ayo yigeze avuga akanyuzo ko ntikaburanye n'abisi baragamba ariko ho gacece kukamiriranya nyine kubera ko abana barabawe tuganira nawe mu kanya gato gahise umutware wawe yatubwiraga rwose ko ikintu agukundira cyane ari ukuntu wemeye ukaza mu kabana wowe ku ruhande rwawe ni iki ujya wumva umukundira cyane nyuma y'uko mubanye kugeza uyu munsi n'abana bose mwabyaranye ni iki ujya wumva icya mbere ni uko namusanze Imana ikaduha umuryango ikatwemerera kuduha umuryango umuryango Imana ikawushyigikira gugakura na n'uyu munsi tukaba tukiwureba turi kumwe nawo ni byiza nizihe mbogamizi mujya mugira cyane cyane ziturutse ku uraba bana bafite ubugufi bukabije mwabyaye hano iwanyu mu muryango imbogamizi zihari reba nk'uyu yabuze minerivare yatsinze abura minerivare yo kumujyana ku ishuri aricara n'ukurikiyeho aricara yicara nizo si imbogamizi babaga batsinze izo ni imbogamizi izo ni imbogamizi z'ubushobozi yego birumvikana ikindi rero imbogamizi zihari ni ugushaka ibyo kurya bakarya ibyo kurya bidakwiriye kandi bakagombye kurya ibikwiriye naho kuba ari bagufi bose hafi ya bose ni izihe mbogamizi bitera mu muryango imbogamizi zihari ni uko badashoboye gukora rwose ntabwo bashoboye gukora ise yari amaze kubitubwiraho nibyo koko niko bimeze nta karimo bashobora gukora none se ko atakwikorera umuzigo yabahate aba bakobwa bari kugenda baba inkumi ubu nta basore baratangira kwitoratozwa hafi aho baza kubasuhuza no kugama imvura abo kugama bo bagomba kuboneka ariko abandi bo kuza ntabo nk'uriya mukobwa tumaze kuganira mbere harya yitwa nde duhaye atanazi atanazi ubu ntabwo rwose aratangira nko kubabwira ati nyamara hari umuhungu twuzura akenshi iyo umukobwa avuye mu ishuri nibyo bitekerezo bikunda kumuzamo ntanumwe urabona aza kumusura ntawe ndabona ntabwo kubera wenda ashobora no kuza akaza ntahari kubera ko mba nagiye gushaka imibereho yego ariko bazaza bazaza mama tugenda dusatira umusozo ni iki wumva ufite nk'icyifuzo wageza ku bagukurikiye muri aka kanya ku buryo hari ushoboye kugira icyo agikoraho yabikora icya mbere bamfasha ni ukubona iyi nzu ndimo ntabwo ikwiriye yego icya kabiri abana bajya ku ishuri bagayitse abandi bana bakabaseka babasekera iki babaseka ngo ni abantu bagufi aho banyuze bakagenda bari kubaha akato ngo muze murebe baratambutse mbutse si iyo bageze aho batabaziho rero aba ari akarusho aba nagira ngo aba bana aba baciga mwabamfashiriza bakaziga bakarangiza yego icyo ni icyifuzo kimwe hari ikindi cyifuzo ikindi cyifuzo ibyari bibaye ni uko aba bana inzu aba bana umubiri yabo aba bana ni uko mwamfasha kuko mwana aje ni Imana yabazanye mukamfasha aba bana bakamenyekana yego ubu kuba twaje byonyine banyuze kuri kamera zacu bagiye kumenyekana yego mwifuza ko bamenyekana mu buhe buryo uburyo mbese cyane cyane nko mu myigire babaciga
Yego. Kuko iyo umwana yize wumvise nkuru ari kuvuga ati ikiganga. Ikiganga buryo iyo umwana yize ntayahuza ubonye wa wundi bamuhamagaye aragenda. Burya nuko nta burere kubera ko ataciye mu ishuri nta burere afite nk'ubwo wanyuze mu ishuri. Si biri kumvikana rwose. Kuko turamuhamagaye tubona arabyanze. Iyo umwana yize akaba ari ku ishuri ababona afite ikinyabupfura kugaragaza ko aba yaranyuze mu ishuri. Yego. Uyu umwana w'umuhungu nubwo yanze ko tuganira ariko nyuma y'ubugufi bukabije no ku kirenge ashobora kuba hari ubundi bumugarura arabufite muno mu muntu uzi agiye kubona tuno yavutse ni muzima tujya kubona bigenda bihinduka mu myaka itatu tubona baye kuri bigenda bihinduka simvune cyangwa indi mpanuka yari yose yari izanye ntabwo mwagerageje kumugoroza se twabujya amafaranga arabo tukaraye guzigabona amafaranga yarabuze Mama murakoze rero mbere yuko dusoza ikiganiro mugira telefone ku buryo nk'umuntu ushaka kubavugisha yabona aho anyura uramukobwa hari umugire neza wayimuhaye tubwire nimero ya telefone banyuraho babageraho 0 7 39 0 56 76 yisubiremo 0 7 39 0 56 76 ni ukuvuga ngo uwayihamagara yahita kubona n'ababyeyi kandi ubwo yahita babona kuko muba muri kumwe urakoze cyane Atanaziye umuhondire aha bariho dusoreza iki kiganiro aho twari twasuye uyu muryango w'abantu bagufi cyane cyangwa se bafite ubugufi bukabije mbashimira cyane mwese abo twatangiranye kugera kuri uyu mwisho w'iki kiganiro nimero ya telefone yabo niyo ngiyo niba hari uburyo bumwe cyangwa ubundi ushaka kubasuramo biroroshye cyane ndabashimiye kuntu mukunda Afrimax TV nshimiye mwese abamaze gukora subscription niba utarayikora nawe ntarirarenga imbere yawe mu ibara ritukura birahanditse uhakande ndetse no ku ruhande ku nzogera maze byose bijye bikugeraho ku gihe nitwa Innocent Valentin muhirwa muringa Imana y'u Rwanda ihorana namwe